umusore wagukunze agashaka kukwereka ko ariwe ukwitayeho iyo muri kumwe na bagenzi banyu harimo n'abahungu, birumvikana, usanga agerageza guhagarara yemye, agasa n'uwishonjesha intugu akazigira nk'izakagoma cyangwa se kurega agatuza, ubundi agatambukana ishema n'ubwema kugira ngo ubone ko ari umusore uhamye. Kukubaza niba ufite inshuti y'umuhungu, iki nacyo ni kimwe mu bintu by'ingenzi bishobora kwemeza ko umuhungu yifuza kukubera inshuti. Ariko rero ntabwo abahungu bose bakunze kwihutira kubaza icyo kibazo, ahubwo usanga bibarishwa utubazo two guca hirya no hino kugira ngo barebe ko waza kugeraho ukabyivugira ubwawe. Ashobora nko kukubwira ko nta muntu afite cyangwa se nta nshuti y'umukobwa afite, yizeye ko nawe ushobora kuza kumubwira uti nanjye nuko, ubwo agahita afatiraho. Kugufuhira igihe uganiriye n'abandi basore. Iyo urimo kuganira n'abandi basore, haba kuri telefone cyangwa se imbona nkubone, umuhungu ugukunda cyangwa ukwifuzaho urukundo, usanga atangira kubura amahoro, akajya akureba buri kanya yibaza ibyo murimo kuganiraho. Ariko iyo nta rukundo akwifuzaho, kukubona uvugana n'abandi bahungu nta kibazo bimutera, ahubwo ubona yirangariye ari mu bindi. Guhora iteka ashaka kugufasha mu bibazo uhura nabyo. Impuguke mu by'inkundo zivuga ko abahungu muri kamere yabo habamo guhora bashaka gukemura ibibazo. Noneho iyo bigeze kuwo bifuzaho urukundo cyangwa se bakundana, bahora bagerageza kuba aba mbere mu gushakira ibisubizo ibibazo umukobwa afite. Wowe mukobwa, nuramukuvuza ikibazo ufite muri kumwe n'umuhungu kandi akaba agukunda cyangwa se akwifuzaho urukundo, ahita atekereza uko yakemura ikibazo cyawe yihuse, akaba yakora n'ibyo utatekerezaga ko yashobora, kuko aba yifuza ko umubona nk'intwari yawe. Ashaka kureba uko witwara iyo avuze ikintu gisekeje muri mu ruhame. Iki ni ikintu cy'ingenzi umukobwa agomba kwitaho cyane igihe muri hamwe n'inshuti zanyu. Umuhungu nagira icyo avuga muri mu ruhame cyangwa se akavuga akantu gasekeje agira ngo arebe ko museka, ubundi agahita guteraho akajisho ngo arebe uko wabyakiriye, uzamenye ko ari ikimenyetso gikomeye cyerekana ko umuhungu yifuza ko nawe umwitaho. Kukubwira ingamba z'ahazaza he. Niba umuhungu akubwira ingamba z'ejo hazaza he, uzamenye ko hari amahirwe menshi kwa gukundira ukuri n'uwo uriwe. Uti kuki? Kubera ko umuhungu ashobora kuba kubona muri gahunda afitiye ubuzima bwe buri imbere, akaba arimo kugerageza kureba ko nawe ushobora kuzinjiramo bigahura kandi bikamugwa neza. Reka tube dusubikiye aha, ariko hasigaye ibindi bimenyetso birindwi birimo ko umuhungu yitwara ku mukobwa igihe yanyoye inzoga zisembuye ku basanzwe bazimwa, birumvikana. Ni urutonde ruriho ibintu 18 bikwereka ko wowe mukobwa umuhungu ashobora kuba akwiyumvamo. Ubushize twari twabagejejeho ibimenyetso 5, ubu tubagejejeho 6, ubu tuzabagezaho ibindi bimenyetso 7. Mwakoze kudutega amatwi. Mwari kumwe na Gasana Marcelin kuri KT Radio.